by'umwihariko no kumvura yaraye ibonetse ku mugoroba w'ejo yatewe ahanini n'ibintu bibiri hari imvura twari twateganyije zagaragara ko iri bugwe abenshi mwayibonye mu buryo butandukanye dukoresha mu itumanaho haza kwiyongeraho indi iyo twari twateganyaga yari yaturukaga mu nyanja y'Ubuhinde yari gutangira mu gice cy'Iburasirazuba igakomeza no mu gihugu ahandi hose icyo ni icyoko kimwe tugira cy'imvura hari ikindi rero kiri hejuru ya Congo Basin imiyaga rero byagezemo hagati kuri icyo gice cya Congo Basin ihindura icyerekezo muri icyo cyoko naho imvura yajyaga iza ikagarukira Iburengerazuba nayo iyo miyaga irengezana igikwira mu gihugu hose twari rero tugize imvura zituruka ahantu habiri byatumye hano mu mujyi by'umwihariko imvura yaguye mu gihugu hose ariko by'umwihariko hano mu mujyi niho twagize imvura nyinshi ku bipimo twafashe nijoro hano mu mujyi wa Kigali kuri sitasiyo ya Gitega honyine twapimye milimetero 140 mu masaha atarenga 5 muri Kicukiro ku Kanombe kuri sitasiyo ya Kanombe aho twari dupimye milimetero 102 muri Gasabo kuri sitasiyo ya Gikomero dupima milimetero 49 mu mujyi wa Kigali niho habonetse imvura twakwita ko idasanzwe ugereranyije n'andi mu gihugu hose Gasabo twapfushije umuntu umwe muri Nyarugenge babiri Kicukiro umwe hanze ya Kigali muri Nyagatare twapfushije abantu babiri Nyamagabe babiri Huye umwe na Gicumbi umwe abenshi abangaba bose ni amazi yabatwaye uretse umubyeyi n'umwana muri Nyarugenge bavuye mu isu ibindi twatakaje ni amazu kuko byagiye bigaragara ni amazu yose hamwe kugera mu masaa 5 muri iki gitondo amazu agera ku 113 hanyuma imirima yangiritse kugeza mu masaa 5 tukaba tumaze kubarura hegitari 49 amazi n'ibikoresho bikoresha abantu aba muri izo be 8,000 cubic meters tujya aba Kimisagara cubic meters igeze ku 24 tukajya n'abakarenge 25 ya cubic meters ubu rero kubera ko imvura yari iguye ari nyinshi cyane nk'uko nabibabwiye kwandura kw'amazi iyo twita tabirite ubundi byagera ku 17 ariko byari byarenze 64 nijoro mu gitondo byari bigeze kuri 34,000 ubu rero dufite tibu zirimo zimonitaringa kuko amazi ni ariya Nyabarongo amazi ni aya ngaya ajya mu butaka iyo dusanga ariya Kimisagara aya mazi yari yanduye cyane birengeje ku buryo yajemo n'ibyombo udashobora rero kuba wagiye kuyayungurura uburyo washyiraho treatment ntabwo byashoboka kugira ngo urusheho guha abantu amazi meza n'abashobora kuba bakoresha amago yabo ubu rero nk'uvugira n'ubu ngubu baracyakora monitoring yayo barakora ibishoboka byose turabona yuko hataguye n'imvura nyinshi ngo yongere yangize nko mu by'ejo ayo mazi ashobora kuba yabonetse kugira ngo bakwite agatanga nk'uko bisanzwe ibiza uko biza bisa ntabwo biduteguza ibi byabaye n'ubitwereka ibishobora kuzatubaho mu gihe cy'itumba kandi batubwira ko itumba ariyo rigira imvura nyinshi kurusha iki gihe tuvuyemo turakomeza ari ubukangurambaga ni ubukangurambaga ariko tunafatanya n'abanyamakuru basanzwe badufasha kugira ngo ba bantu tukegera turacyafite muri Kigali imiryango igeze hafi 300 ikiri mu bishanga hafi 300 ikiri mu gishanga hari abakiri muri bafa z'ibishanga navuga mu mbago wenda hejuru urenze gato zone yitwa igishanga nk'uko itegeko ribivuga ariko uko ubona amazi yiyongereye ari kubasatira sinibaza indi nteguzo umuntu ategereje cyangwa indi myumvire ashaka ni ukubirebesha amaso akavuga ati reka ngize akarenge kanjye cyangwa se akegera n'ubuyobozi cyangwa n'ubuyobozi akamwegera agafashwa turasaba rero yuko abanyarwanda bavuze yuko bari butange n'irindi burira wenda meteo ikigo gishinzwe nyine iby'ikirere niba batanze ubutumwa nk'ubwo ngubu abantu bakwiye kubwumvira polisi niba ibutanze abantu bakwiye kubwumvira ariko noneho aho usanze umupolisi
niba utayibonye udafite Twitter nk'uko byatunguranye ugahita ubikoresha kuri Twitter n'ibikoresha kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo cyangwa se mu binyamakuru kubera icyo usanga umupolisi akubwira ntiwumve turabasaba rero yuko abanyamakuru bari hano iyi nkuru cyangwa se iyi ngingo ikomeye cyane y'uburyo abanyarwanda cyangwa se abakoresha umuhanda bagomba kumva bakwiye kubigira ibyabo bagomba ko bibakiza birabakiza ubwabo ntabwo bishya ntabwo bishyira ubuzima bwabo mu kaga ahubwo bipiganwe kugira ngo bibakize icyo navuga ni uko ku rwego rw'igihugu biraza gusaba kongeramo imbaraga zirusha zari zirimo nubwo zombi zari nyinshi kubera ko ni ikibazo gikomeye kandi nicyo shingiro ry'ubundi izindi mbaraga zose abantu bajya mu rwego rwo gutabara no gufasha abaturage turifuza rero ko muri aya mezi ari imbere hubakwa amazu yo gutabara abatishoboye cyangwa gufasha abatishoboye menshi kurusha ayo nayo yari ateganyijwe kubera izi ngaruka z'ibiza n'abaturage tubona bafitemo intege nke